turabasuhuje cyane bakunzi ba Yago TV Show, reka twizere ko mumeze neza mu nce zitandukanye muherereyemo. Mumaze kumenyera ko kuri Yago TV Show tuzana ingeri zose, tuzana abantu batandukanye pfa kuba hari icyo bigejejeho, baba ari urubyiruko, baba ari abamama, baba ari abapapa, abifuza kwiteza imbere bose cyangwa abihangiye umurimo, nabo uzajya ubabona hano kuri Yago TV Show. Ni agace kandi gashyashya twazanye kugira ngo byibuze rwa rubyiruko rwiteje imbere, rwa rubyiruko rufite business, rwa rubyiruko rufite aho rumaze kugera, rugire icyo rutangariza urundi rubyiruko rugenzi rwabo, wenda bacyumva ko ibyo bintu bidashoboka nabo bagakura amaboko mu mufuka bakihangira umurimo kandi bigakunda. Aba mubona kuri screen zanyu, umukobwa yitwa Niyo Kwizerwa Ariette, hanyuma umuhungu yitwa Sengiyumva Serge. Aba ni abajene, baracyari abajene kandi barimo bariteza imbere, bari mu murongo wo kwiteza imbere, bari mu murongo wo gushaka ubuzima nubwo bigoye muri kino gihe cy'icyorezo. Ariko bo baravuze bati ntabwo tugomba kwicara ngo duheranwe n'agahinda cyangwa n'ubukene n'iki, reka twihangire umurimo turebe ko byakunda. Serge, reka buriwe mpera ndakwakiriye kuri Yago TV Show. Murakoze cyane Yago. Meze neza? Eh, na amahoro masa. Niyo Kwizerwa Ariette, nawe turakwakiriye. Urakoze cyane. Mushora mari kazi. Meze neza? Yambaye numupira n'iki, sinzi ukuntu ndi bubite gusa ni Louis Vuitton brand ya cyangwa se marike ya Louis Vuitton, ni ipantaro y'umukara yadeshireho gatoya. Eh, si ibyo se? Ni ibyo wabonye. Ariko aranasa neza muri rusange ngira ngo. Okay, murakoze cyane. Biragaragara. Seri ndagira ngo ubanze yanajyanishije bayi. Ugira icyo uvuga kuri uyu mukobwa. Uhereye ku rukweto. Gira icyo uvuga kuri uyu mukobwa. Serije niwe mbisabye. Uyu mukobwa ngira ngo abantu barimo no kumwibonera yajyanishije bishoboka. Bishoboka guhera ku rukweto. Mukobwa ushinguye biragaragara nicaye. So ubwo nta byinshi narenzaho. Seri, urimo kwivuga nk'aho hari ikintu kiri hagati yawe na Ariette. Uburyo urimo kumusobanura n'uburyo mwicaye, ubundi umugabo yicara iburyo, Serge yicaye iburyo, nibyo koko? Kandi Ariette yicaye ibumoso. Ibyo se nicyo bisobanuye? Ntabwo aricyo bisobanuye. Oya, ariko donc urumva mu kwicara byo hari ukuntu, kubera yuko umugabo nyine n'ubundi n'imyugari rose muri rusange, ariko apana kuvuga ngo wenda twaje muri interview nkuko, ariko wisanga byikoze nyine kubuzi position yawe ahantu ugomba kwicara n'iki. So umuntu yisanga byikoze, ntago nababwira ngo hari izindi details ziri behind ako kanya. Nabwiye abadukurikiye ko abajene biteje imbere cyangwa bari mu murongo wo kwiteza imbere, bazajya bagaragara cyane hano kuri Yago TV Show, kugira ngo byibuze n'abandi tube inspire, n'abandi tubabwire ko bishoboka. Ariko ibyo byo turaza kubitindaho mu kanya karibuze. Uyu munsi dufite topic tugiye kubanza tukaganiraho hagati ya Ariette ndetse na Serge, mukagira icyo mutubwira kuri no topic, kuko hari benshi bayungukiramo byinshi, hari ibitekerezo bigiye gutangwa, ugasanga bamwe baba muri ubwo buzima, ugasanga bamwe babubayemo babuvamo ariko barabunyuzemo. Ndagira ngo mutubwire ubwo ngiye kubabwira topic, kuko ivuga topic iragira iti birashoboka ko wabana na best friend wawe mumaze imyaka runaka mukorana, muri inshuti bisanzwe mugirana inama, ubona atari na wa muntu wanatereta, ukabona ni wa muntu ati uriya ni inshuti yanjye twamaze kumenyerana, mufatanga musaza wanjye, mufatanga mushiki wanjye, ariko igihe kikaba cyagera mukaba mwajya mu rukundo, mukaba mwabana nk'umugabo n'umugore. Reka Ariette bari duhera. Urakoze. Ni ukuvuga kuba waba ufite best friend, sibyo? Mukaza kugira mugakundana. Best. Hari umuntu wambajije ngo best ubundi ni ibiki ngo okay. Noneho njye ikintu ukuntu mbyumva birashoboka. Ntabwo ari bibi, ndetse ndumva byaba na byiza cyane. Kuko best friend n'ubundi aba ari umuntu uri close kuri wowe, abazi ibintu byinshi, akenshi abazi n'abantu wenda mwagiye mukundana, ibyo ukunda mu rukundo, ibyo udakunda, ndumva abakuzi bihagije. Rero iyo bibaye ngombwa ariko mwese nyine mubyumva kimwe, ukumva ko
nta kibazo mwakundana ku mpande zombi muri rusange. So ndumva byaba ari na byiza, nta kintu byaba bitwaye ubwo byaba ari byiza. Okay, Serge ni best friend wawe? Yego. Serge, niwe tugezeho kuri topic yacu y'umunsi, tubwire uko ubyumva wowe. Okay, kuntu mbyumva, umuntu ari best friend wawe ashobora kuba mushobora kuba mwana abana bigakunda. Nange niko mbyemera kubera ko buriya ngiyewe muri experience mfite abantu tuganira minshuti iyo bigeze mu magu cyangwa se abantu bubatse cyane cyane bapfa ikintu cyangwa se kutuntu duto twamakosa umuntu umwe afite undi atarazi niki bikabanga mama umuntu akananirwa kubyihanganira. Kuba wenda n'urugero nshobora gufata nk'inkweto nkajya nzishyira ku ntebe buri munsi kandi wowe ushaka yuko wenda ziba zibitse aho zagenewe ariko nkajya nciduka nazishyize ku ntebe wenda ariho naziteretse n'urugero, icyo kikaba ikibazo gikomeye kikaba cyazana dutandukanye. So rero iyo umuntu ari best friend wawe abaza utuntu twinshi kuri wowe, ugiriwe umugisha rero hakazamo n'urukundo, ko iby'amarangamutima kenshi hari ubwo biba bitari aho ngaho, ariko iyo bijemo mwakundana mukazana abana, ntekereza ko mwarambana bishoboka. Nta nubwo mwajya mupfa ubusa, no kwihanganirana revo ibiri hejuru. Yego, niko mbyumva. Niko mbyumva. Arete ni best friend wawe? Yego. Yego. Mamaze igihe kingana iki muri aba besto? Yego, hashize igihera. Hashize imyaka ibiri. Imyaka ibiri. Yego. Nibyo ari? Yego. Mufatute, Serije mufatute. So, Serije rero ukuntu mufata, mufata nk'inshuti, sibyo? Ariko nanone ntago mufata nk'inshuti gusa, bisanzwe ko inshuti ndazigira nyinshi, ahubwo mufata nk'umuntu nk'umujyanama, cyane cyane ibintu bya financially. Nyine ni umujyanama mwiza, yaba mu buzima busanzwe, yaba mu buzima bwo gushakisha, ariko cyane cyane ubuzima bwo gushakisha amafaranga. Sibyo, njye twamenyanye ngo ari ubushuti busanzwe, ariko mu nzira yo gushaka amafaranga cyangwa yo gushakisha yo kubutica yo kubutigunze na kazi mfite ndi gutya na gutya, ni inshuti nziza n'abandi bazamushaka. Yego. Serije we. Yego. Ufatute Ariete. Ariete ni umukobwa w'umunyamurava, ushobora kugira inshuti ukagira donc hakaba hari na opportunity nziza wenda ugenda ubona ukaba wayibwira, ariko kakubana umunebwe yakajya avuga ati ibyo bintu nawe ibyo bintu byanyu biba biruhije ntabwo ngiye ibyo nabijyamo cyangwa se gutya na gutya, kuko ubu hari ibyo twagiye tugerageza gukorana business za online zinakomeye umukobwa wese atapfa kwisukira, ariko nkabona we yemeye kubijyamo bisaba narize bisaba kuvunika gusoma nikirumva akemera kabijyamo akabyiga akagera gutagashakishamo amafaranga. Ya ubwo rero urumva umuntu w'umunyamurava nk'uwo ngo ntabwo ari benshi, ntabwo ari benshi ugize amahirwe ukagira inshuti nk'iyo ngiyo. So urumva uyinambaho. Serije ufite umukunzi? Yago, ibintu umukunzi ndamufite. Umukunzi ndamufite, ariko hano turi kuri turi kuri kamera, ariko ibintu bijyanye na relationship ngiye ku giti cyanjye personally. Oya, nari nkubaje ngo umukunzi wavuze kuvuga ngo yego cyangwa oya. Ariko ikibazo cyose cy'umunyamakuru. Ari kubisubira wenda nyimibyo. Okay, sawa. Sawa urakoze. Ari yewe uramufite? Yego. Yego ndamufite kuri gose. Abadukurikiye muri bakuru namwe mushobora kwikuriramo ibyanyu kuko ngo abwirwa benshi. Abwirwa benshi yakumva beneyo ni umugani nyarwanda kandi umugani ugana kariho. Twikomereje na topic yacu. None se Ariye, umuntu kuma mwaramaze kwisanzuranaho azi defo zawe, azi ububwa bwawe, reka nkoreshe iyo mvugo, azi ubugoryi bwawe bwinshi, ubwo umuntu mwahuza kuko hari ibyo aba yarakweretse abataragwije kuko aba ari umu best friend wawe, umuntu mwabana bigakunda. Dore ahubwo impamvu bikunda nuko ubwo bubwa nyine n'ubugoryi ababuze. Uzi kujya kwereka nk'umuntu ko wenda sinavuga iki, ko wenda ukunda nko kuririmba, wenda ukunda nko koza ibyombo uri kuririmba, kandi wenda ni n'umuntu udakunda n'ibintu byo kuririmba uri kumva no kumusakuriza. Iyo umuntu rero akuzi ukuntu
kunda ariko abakuzi ko ari kute urumva umuntu yo muhuye ashobora kuguforosa wenda urumva ngo wenda wambara mini ndashaka kuzigabanya ariko aramutse abaye akuzi mu myaka ibi uzambara ntabwo yaza kuguforosinga ngo hindura ibino gira gutya na gutya niyo yabikora niyo yashaka kubihindura abicisha mu zindi nzira zitandukanye kuko bazinzira yagucishamo ibintu bigahinduka ataje mu byo byo kuvuga ngo nutayikora gutya biragenda gutya Serije we iyo giye gukunda ukuntu umukobwa umeze gute n'icyo ugenderaho kingenze kimwe cyangwa bibiri kubijyanye n'urukundo rero kriteri z'inyuma ko abasore n'inyuma turatu donc turahareba mpyisi yigeze kubivugaho ntabwo ushobora gukurugwa n'ibyo utabona nyine so hari by'inyuma bisaba ko umukobwa agomba kuba ashinguye ashinguye iyo ni imwe muri kriteri ngiye ibanza kuri ngiyewe ikindi ari donc ubwo ni by'imbere noneho bikagaragara yuko ari wa muntu wemera gushakisha ibereho yakemera donc haso haso kabisa atari ukuvuga ngo ntegereje ko hari umuntu uzaza ufite byose hanyuma ya kemera nawe gufata igihe agakoresha ubwenge gashakisha imibereho kugira ngo nawe haranire kwiteza imbere ya mu magambo makeya nibyo uribuka ko muri introduction ya Korea Riyete yavuze ko ari umukobwa ushingwe kandi bigaragara nicaye uribuka ko muri introduction ya Korea Riyete yavuze ko ari umukobwa nyine ushyize mu bintu bigoye ariko ukabona bigiyemo iyo ni hasi urabyibuka ndabyibuka ndabyibuka oya yakomeretse ndabyibuka ariko hari nabandi babishobora ibyo hari nabandi babishobora hari nabandi babishobora ibyo ngibyo ntago kuba navuze yuko we urumva ni amahirwe nagize umva nkubwire ni amahirwe nagize ngira inshuti imeze gutyo ariko ntabwo ndumva ndimo kubiganisha ushobora kugira muri deep cyane ariko numva araho nagarukiriza donc kuba izo karita zifite zigahura n'ibyo nkunda hanze hangari n'abandi bashobora kuba byakundi byari ibyo ariye wowe ugendera kuki ugiye gukunda umuhungu njye rero ku giti cyanjye ntago ngira impamvu nyinshi z'urukundo kuvuga ngo umuntu ugomba kuba ameze gutya na gutya na gutya na gutya cyane cyane physical appearance ntago kuko nagiye mbona ingero nyinshi zerekana ko umuntu biterwa nyine ushobora gukunda umuntu ukamukunda atari ukubera ya physical appearance cyakora nanone ntabwo wavuga ngo wakunda umuntu ubonetse wese njyewe ku giti cyanjye mba numva nakunda umuntu udakunda umuntu useka so mba numva nakunda umuntu uhora yishimye uhora na good vibes uhora yishimye muri make nkakunda umuntu uzi gushaka amafaranga sorry cyangwa se byashoboka ko hari umuntu uba udafite amafaranga udafite n'uburyo ari kuyashakamo ariko ukabona afite wamwumva avuga ibitekerezo bye bikakwereka ko byibura n'umuntu aramusa abonye opportunity yakora yashakisha so ni muri ubwo buryo ikindi kindi cya gatatu sibwo ndumva hacyo hari ibindi igisubizo ni yego cyangwa oya ujya ubona Serge agira good vibes nta kintu atwaye ego c'est beau vraiment ni byiza yagusubije kubera yakubwiye hari abantu benshi babahuriye ku miterere n'imimerere imwe ya nabyumvise ubwo abadukurikiye bamwe mu bo wenda iyo topic yacu yaganishagaho cyangwa yavuzeho batwandikire ese wowe wabana na best friend wawe wamaze kukwiyereka wamaze kukubwira ibye wamaze kubona defoze ubona kariteze ese wowe mwabana birashoboka ko mwebwe byababayeho birashoboka ko hari nk'abantu wenda byabayeho ugasanga uyu munsi n'umugabo n'umugore bana banje kuba inshuti mbere yuko wenda bakundana cyangwa mbere yuko babana mwadufasha mukatwandikira ese bimeze bite ese biraryoha wakwiyereka gacyagiye muri inshuti nabyo bijya bibaho ko umuntu yakwiyereka mukabona imyaka igera muri itanu uzi ibyo akunda n'ibyo yanga ariko mwagera mu rugo ugasanga ubuzima burahindutse ugasanga kubereye undi wundi ugasanga ibyo yakundaga birahindutse ugasanga ni inyamaswa mu gihe mwari mukiri aba best friend hari uburyo
wamubonaga iyo topic yacu nuko tuyanzuye rero mutwandikiye mu dibitekerezo mutubwire ese koko bimeze bite biraryoshye cyangwa ntabwo biryoshye cyangwa umuntu ni mugari nkuko yamvugo iyo umuntu ahemukiye undi umuntu abantu bakunda kuvuga ngo umuntu ni mugari ngo umuntu ntabwo wamurangiza ni nayo mpamvu wende iyo mvugo yabayeho dukomeje rero n'ikiganiro cyacu ndagira ngo mutubwire uyu munsi navuze ngo muri abajene barimo kwiteza imbere barimo kwihangira umurimo ndahera kuri Serge bimeze gute umurimo umeze ute icyorezo cyaraje gihungabanya ibintu byinshi na n'uyu munsi amategeko aracyasohoka hare hasohotse amategeko mashyashya ko nanone uturere imigenderanire hagati y'uturere itemewe ndetse no kuva mu mujyi wa Kigali werekeza mu karere runaka nabyo bitemewe imikorere yanyu mwe bwimeze gute yago urakoze cyane sorry kubijyanye n'imi kubijyanye n'imikorere ngewe mba mu gisata cya online kandi uko iminsi igenda yigira imbere biragaragara ko online abantu barimo kubona ko nawo haba amafaranga ari inzira umuntu ashobora kunyuramo kandi agashobora kwiteza imbere ku buryo rero kuri side yanjye aho twebwe turi icyo gisata mbarizwamo ubu nibwo mbona birimo kurushaho kugenda neza kurusha na mbere nibwo birimo kurushaho kugenda neza kuko abantu barimo barahaza ari benshi kureba online hakorerwa iki umuntu yakura amafaranga ate so ubwo wenda nkomoje nko kuri company mbarizwamo yitwa Stake Exchange tugiramo donc iri mu buryo bwa iri mu bwoko bwa e-commerce nuvuga ngo ifite products icururiza online ariko twebwe nge nk'umuntu ushinzwe marketing by'umwihariko ndi mu bashinzwe marketing sorry ariko ndi n'umushoramari muri iyo company kandi n'ahantu umuntu ashobora guha products z'ubwoko butandukanye yihitiyemo akarushuka bamo rero akanagira icyo ahembwa ku ruhande buri munsi mu byukuri yago cyo nakubwira abantu benshi bakeneye passive income passive income ni amafaranga azuryamye amafaranga azurwaye amafaranga za wagize indi impamvu zituma utajya ku kazi kandi impamvu z'umuntu agira gutya akazi bona rwose atanazihamagariye bene nayo amafaranga arafasha no kuvuga ngo nayaguwe we yaryamye cyangwa se afite ibindi arimo bitari atari mu kazi k'amafaranga chanoye ibirimo kumwinjiriza yego kuko hari abanyamerika bayireba mu gicuku hari hirya no hino ku isi so uni passive income natwe rero iyo company yadushyira ubwo buryo bwa passive income nuvuga ngo inyungwiza naba nagiye ku kazi naba ntagiyeyo bitewe ari kungiyewe na investment nashyizemo so na hantu rero nifuriza benshi ko bamenya ngirageza kubivugaho cyane kuri chano yanjye ngira chano yitwa Digital Wealth Rwanda yo chano wenda muraza kudufasha abantu bayimenye bagiyeho bareba ayo makuru ajyanye no kwiteza imbere ya murakoze mumaze igihe kigana kimukora ngiyewe by'umwihariko online maze ni kuva mu ntangiriro ya 2018 ya nibwo nahagiye haba business burazo z'ubwoko bwinshi butandukanye ariko iyi company ndimo gukorana nayo ubu ngubu by'umwihariko yatangiranye n'intangiriro z'ukwa munani k'uyu mwaka turimo sorry ku mwaka ushize sorry 2020 ya ari wowe ukora iki muri iyo company ndumushoramari usbisanzwe ego washoramo imari yawe imari yawe kuri kubitsindagira soya nago okay imari ukigara kose abari imari kabisa tumva ngo ndumushoramari ukajya ngo nashoyemo miliyoni warumva kinyenzi nikivayo ni kivayo ya ntago maze igihe kinini cyane ariko nta nubwo ari ubwa mbere nkoze wenda business za online nta kintu bitwaye ngereranyije kuko nge mbere yuko nkora investment so ndabanza nkicara nkakora analyse yanjye ku gite cyanjye nkabaza n'abandi bantu wenda baba expert kundusha nkababaza so iyo mbonye hari ari company nziza ndakwikora ndagerageza inyungu maze kugira nyuma yo gushora irafatika nago yego ntago navuga ngo uretse ko inyungu iza kubera na ibyo washoye of course ariko nta kintu bitwaye nyine ngereranyije rega mbere yuko umuntu ahitamo ikintu agomba gukora byanze kunza bari ibintu aba yaragerageje bikanga rero iyo ubonye ahantu hagerageza kurushaho wabanje why not yego seri
wenda abantu bashobora kwitiranya business za online hari business zabayeho mu minsi yashize ziranahagarikwa bavuga ko ngari ubujura ari ubuteka mutwe bukorerwa abantu mwebwe business yanyu mwakwenshuwaringa gute abantu bifuza kuyinjiramo no kuyikora mubumvisha uburyo atari ubuteka mutwe okay urakoze cyane kuri wenda abajya kuri iyo cano baraza kubibona hari nk'umu Rwanda Health what digital wealth Rwanda yego reka mbabwire ngo mugire mukore subscribe kuri iyo cano kugira ngo mukurikire niba koko ufite inzozi zo kuba umukire niba ufite inzozi zo gukora amafaranga ya online niba ufite inzozi zo kuba uri mu rugo ugashyiramo internete yawe gusa ubundi ugakorera amafaranga ariko wanashoye hari aho wenda washyize amafaranga runaka ukinjiza yandi jya kuri digital wealth Rwanda kore subscribe kugira ngo serije ikintu cyose gishya inama nshyashya imikorere mishya ashyizeho uzaje uhita ubibona vuba koko niba wifuza kubona amafaranga komeza dusobanura urakoze cyane hari nk'ibintu nigeze kwigishiriza abantu bijyanye na crypto trading na forex trading iyo ni imyuga ikorerwa online kugira ngo umuntu ayikore icyo bisaba cyambere ni ukwemera kubanza kwiga kwiga abantu umuntu ahora yiga burya ukwemera kubanza kwiga iyo imyuga uburyo ikorwamo ukafata uwo mwanya wawe ntago bisaba kuba warize ikintu kiniki ariko ntekereza ko kuva natangira kubisobanura abantu abashoboye kwiyangaja bakabijyamo byanze bikunze hari ubumenyi abantu bakuyemo kumenya ko binabaho bakabigerageza ariko harimo nababigiremo inyungu mu buryo butandukanye so izo donc ako nakaza umuntu akora afite igikoresho cye nk'imashini cyangwa se telefone ya smartphone ari ubumenyi gusa bujyanye n'iyo domaine ya crypto trading cyangwa se ya forex bikarangira arimo gukorera amafaranga kandi rwose akaza akayabikura akagira icyo amufasha so iyi company rero nayo iyo by'umwihariko iri mu bwoko bwa e-commerce ngira ngo abantu barabizi Alibaba izindi maze gufata za Amazon n'izindi zitandukanye ikamasi mu Rwanda ubu ngubu by'umwihariko zimaze kuba donc izi companies zicuruza online kwa kundi bashyira mu website niki zimaze kuba niba ntibeshye zigera nko muri 44 hano mu Rwanda izo mbuga zingana gutyo urumva ni nyinshi cyane so ubwo rero ende yacu yo by'umwihariko urumva zirimo guterwa imbaraga kugira ngo zirushaho kuba nyinshi ko kubera kino cyorezo byaragaragaye yuko byaba byiza umuntu ahashya atavuyiwe nabyo biri mu mpamvu zituma abantu bandura n'iki donc bikarushaho kuba ikibazo so ubwo rero natwe ni muri icyo gisata nyine cya e-commerce company zifite ibyo zicuruza online wenda ndafata nakanye nse nkugira ibyo nerekaho abantu ariko wenda aho bitandukaniye n'izindi nuko yo ibyo uhashye hagira n'icyo uhembwa mu buryo bwo kugushimira ariko in terms of money bakagera yo baguha bati urakoze kuko ikamasi ni nyinshi ariko kuba uhisemo twebwe turagira icyo tubiguhembera mu buryo bwa cash nuvuga ngo mwebwe mufite uwo mwihariko yego iyo umuntu aguze ikintu yego tugira icyo turamushimira mu buryo bwa amafaranga yego usuko mudasanzwe bose ubwo abantu ni bose nibagiye kujya bagurira iwanyu oya ariko nanone yamara kugura akagira icyayemwa mu buryo bw'amafaranga ariko nanone products zirahenze niko kantu karimo wenda abantu products zirahenze hari izindi nyinshi z'abantu bifuza nk'imyenda n'inkweto zizagenda zongerwamo ariko izi hari uyu munsi ibiciro bisa nk'ibiri hejuru mo ariko kubera uko kuntu bakure kompansa na cash bituma umuntu aba attracted n'icyo kintu kuko biza kugaragara yuko waje hari produit wahawe nibyo ariko n'amafaranga yawe umwakurangiye nayo ubwayo yari kubye kabiri so ku kantu nakantu gashyashya rero muri kamasi abantu ndabizi hari abantu benshi bakeneye kumenya ko uburyo bwiza nk'ubu ngubu buhari ntekereza ko bazatubaza ibirambuye yego ndagira ngo hari ikindi kintu gishya uvuze ndagira ngo ugitandukanye hari ubucuruzi bukorerwa online yego mugurisha product runaka yego hanyuma noneho gukorera amafaranga byo bimeze bite biza bite biza muri kwa kugushimira cyangwa hari n'uburyo ushobora no gushora kugira ngo wunguke okay nuvuga ngo kuri stack exchange dufite ni kuri iyo platform kugira ngo ubone n'izo products zisanzwe wenda ushobora gukenera no mu buzima bwa buri munsi ugira ukora icyo bita membership yego ukaba member
wamara kuba member bikaguhesha kujya ubona zimwe muri produce iyi company wena ndazibwiraho nabantu kugira ngo batagira nibindi babihuza nabyo yego ariko ku ruhande kubera yuko ya company za produce ihenda ku giciro kiri hejuru iravuga iti wa muntu wemeye yuko agira membership wacu tugira icyo tumugenera mu buryo bwa cash kitari kinini ariko gihoraho kiza byibura mu gihe cy'umwaka wose yego wenda produce imbaye nkuzibwiraho abantu harimo harimo nk'imashini ifasha muri massage wenda kamera nagira araza kuyereka abantu yifashishwa muri massage byo bita byo bita mu byo bita reflexology zamuraho gatoya ni imashini abantu bifashisha muri massage yo mu birenge cyane cyane abantu bakuze barayikenera kubera yuko hari ubwo imitsi byana amaraso bidatembera neza ya harimo nakandi gakoresho ka bashyira kuri telefone karwanya amareyo kuba atakinjira mu matwi ya kukanure tugashyira kuri smartphone zacu kwakunda ukunda guhamagara cyane cyangwa se kuvugira kuri telefone cyane donc amatwi yawe akaba atabigiriramo ikibazo cyangwa se kwakunda umvuriwe n'umutwe kubera gukoresha telefone cyane harimo amarinete yitwa anti blue ray glasses ayo marinete nafasha kuringaniza urumuri hari abantu mu kazi kabo bakoresha mashine cyane cyangwa se ibindi bintu bishobora kwangiza amaso so ubwo rero aya marinete naya bakonseya kuko arafasha bikomeye arafasha mu bijyanye no kuringaniza urumuri produzo ni nyinshi niba abantu nibajya kuri urwo rubuga bazabibona cyangwa se niba dusanga kuri yacano bazabibona naguciye mu ijambo inahi wacu akenshi twigisha ibintu ariko ntitubikoreshe byibuze izo product zimwe na zimwe hari zo mukoresha mwebwe urugero nk'izo glasses urugero ngako kantu karenda amareyo okay yago urakoze cyane buriya iyo ufite umudamu akaba twite witegura umwana hakiri kare ntabwo utegereza yuko umwana azabanza kugera ku isi kugira ngo ubone gushyira hafi bisabwa nk'umuntu w'umugabo so iyi company rero imaze amezi abiri inaha no kuvuga ngo products zigomba kutugeraho muri uku kwambere izambere ariko nubwo zigomba kutugeraho abantu bagomba kumenya yuko donc company nahari produits ikaza zita zibona abakiriya yani muri yo sanse ndimo kugerageza kubibwira abantu ngo bamenye yuko company baho produits hari kuko muri uku kwambere byanze bikunze zigomba kugera inaha kuko iyo washipinze products zawe nda ziva nko mu Bushinwa ubonye uburyo utangira kuzamamaza zikiri mu bwato byafasha kuko byanze bikunze baraziranguye uziko zizagira ya ni muri yo sense okay ngongarutse kuri Ariette uyu munsi abakobwa batarimo kumva ko online cyangwa se kuri internet umuntu yakorera ubucuruzi kandi akitunga yewe agatunga n'umuryango ni iki wababwira rero buriya iyo umuntu avuze ngo wenda n'urugero ngo abakobwa batari niba atari kubona ko online yabona amafranga ubwo afite ahandi arimo kuyabona ntago ngenda njye nkora judgments cyane sibyo utari hose noneho utari hose so ikintu wenda nako namufasha nuko uyu munsi byibura amenye ko bishoboka njye mbere yuko ntangira kubyumva nanjye mbere ntago numvaga bitanashoboka numvaga na gute nashora amafaranga yanjye ukambwira ngo gutya na gutya ariko hari ibintu nabanje kujya gushaka akazi bisanzwe ndakora ndakufitika nkajya handi bambwiraga wenda saa 12 ugomba kuri ku kazi kwezi kugashya niba nampembe none uko kwemeza ukambwira ati nta nubwo amafaranga araboneka kandi saa 12 niba utahageze ubwo itushaka undi boss kazinduka niruka nkampangayitse urumva nanjye nagiye kubimenya hari ibindi bintu nabanje gucamo byamvunye kandi wenda n'ibyo nashakaga sinakibone so ngarutse no kurekira waruvuze ngo bitandukaniye hehe cyangwa ko bavuga ngo ibyinshi n'amascam ibintu nk'ibyo navuze njye imbere yuko nshora ndabanza nkakora analyse yanjye ni yanjye ku giti cyanjye nshobora kuyikora ntikundi wenda ikanapfa igaferinga ariko muri business ngo ni ugufata risque kugira ngo uzabone amafaranga niyo mpamvu iyo udatakaje amafaranga ntushore imbaraga ubwenge ntushobora kubona amafaranga n'urugero ariko
icyo nababwira ntubwo yitu judging ibintu byose ngo vuga ngo bira bintu ntago bikora biro nubuteka mutwe nubuteka mutwe se gute kandi hari abantu babona amafaranga kuki wowe umva kutajya muri abo bayabona ukumva ko wowe ibyo ari byo bizashya nabyo nyine ni ikindi kibazo abakobwa rero muzi yuko cyangwa se reka uvuga n'abakobwa kwanza wenda nuko narimbaje icyo kibazo nkakibaza Ariete muri rusange wikumva ko kujya kuri internet ari kujya kuri Instagram Facebook na WhatsApp na YouTube fata n'umwanya uvuga tariko ni gute nabyaza umusaruro ama mega yange MBs zange nazibyaza gute umusaruro niba ushaka kubyaza umusaruro MBs zawe jya kuri Digital Wealth Rwanda ukore subscribe ni channel ya YouTube uwitwa Serge Sengiyumva akunda kunyuzaho amasomo akunda kunyuzaho byinshi kubijyanye na e-commerce niba wifuza kubyaza umusaruro MBs zawe jya kuri iyo channel ukore subscribe hanyuma ujye ukurikirana byinshi Serge ashyiraho kugira ngo ubashe kubyaza umusaruro ayo mamega yawe Serge turimo tugana ku musozo yego n'ubu ntago uransubiza ikibazo cyanjye abavuga ko ari ubuteka mutwe yego niki wababwira nikizere kiwabaha atari ubuteka mutwe nyuma yaho natubwira uburyo umuntu ashobora gushora biba bimeze bite umuntu ashora ngahe muhera kurangaho umuntu ashora kugira ngo yunguke inyungu ibimeze ite okay murakoze cyane ubuteka mutwe buriya kugira ngo umuntu agiye kugira experience kuko nakubwiye gihe maze muri business za online hari byinshi umuntu aba yarahuye nabyo byinshi cyane ku buryo ngende kuri level umuntu atambwira ikintu ngo numva ari gishyashye cyane cyane kubijyanye na business zikorerwa online zishobora kugira icyo zizana kubijyanye no kuvuga ngo ikintu nubuteka mutwe na cyangwa iki umuntu personally umuntu namubwira yuko nawe abanza akikorera analyse akikorera ubusesenguzi iyi company rero yowe wenda ngiye mvugaho by'umwihariko ifite icyicaro gikuru ni muri Philippines ku rwego nya Afrika icyicaro gikuru ni muri Nigeria ariko ikampani ikorera muri Côte d'Ivoire muri Senegal muri Cameroon muri Ghana donc mu bihugu bitandukanye mu byukuri kuba yarageze mu Rwanda ngiye mifata nk'amahirwe kandi ninaha ifite umurongo igenderaho ifite ibyangombwa so ntagari ibintu biri mu kirere uko bumva ngo online ifite ibarizwa so dufite branch ibarizwa ku gisimenti mu nyubako irimo Equity Bank ni hejuru muri etage ya mbere yego so dufite ahantu tubarizwa ikibazo niho yaye cyane rwose cyane usibye ko iranasengeye abantu bana rwose nta kibazo gihari kugeza ubu nta muntu urira manta ntaki usibye ko wenda imaze n'igihe gitoya ariko n'ikinini zakimara ni ibintu biri palpable bifatika ntabwo ari kuvuga ngo abantu iyo bumvise online bumva muri rusange ibintu byose ari mu kirere ya gushora rero umuntu ashobora ahereye ku mafaranga angahe cyangwa gushora bimeze bite byifashe okay gushora umuntu ashobora guhera ku mafaranga make cyane ibihumbi 47 250 urumva ayo mafaranga ni make ni make iryo nishora mari rito donc ariko ubwo mu byukuri umuntu utugannye akenshi nakubwiye yuko kampani iri mu bwoko bwa e-commerce no kuvuga ngo ni products nizo ziyungura nayo ubwo bene uwo muntu aba yemera ko izo produit harimo izo yishimira azatunga birumvikana kuko twebwe cyagihembo cyo ku ruhande navugaga cyiza kubera yuko umuntu yaguze ya novuga ngo nko kuri icyo kishoro gito cya 47,250 y'amanyarwanda ari cyo gito gishoboka wenda imigabane n'ibindi n'izindi detail ngiye nabwira abantu ko bajya kuri ya YouTube channel bakafata detail zindi ziriho mu buryo bwo gusavinga wenda time ariko nko kuri iyo package ntoya cyane ishoboka donc umuntu abona inyungu mu buryo bw'amafaranga zo kumushimira 6,699 by'amanyarwanda buri kwezi bakumwakurangiye ariko abayahawe amadolari 27 cyangwa se 27 byo guhahisha produit zacu naye akayahabwa buri kwezi n'ubundi donc mu yandi magambo bari umukiriya ariko dushimira ko ari platform yacu yahisemo hanyuma rero dusoza ndibariza Ariete buno bucuruzi cyangwa se ino business urimo birashoboka ko yagutunga ikagutungira n'umuryango mu gihe yakozwe neza yego cyane
yagutunga ahubwo ukanatera imbere mu buryo nyine buri financial umuntu wese ubibona akabona ko hari ahantu wavuye hari naho wagiye ariko uretse ko atari nabikuvuga ngo ni business gusa ubundi ikintu cyose ugishyizemo umutima ukagikora why not se kitagutunga turasoje ndagira ngo ubaze Serge ikibazo kimwe wumva wamugize hamatsiko igihe kinini mumaranye mukorana igihe mumaranye muziranye mubaze ikibazo kimwe nawe arakubaza ikibazo kimwe hanyuma mudusezerere abari badukurikiye hanyuma mubakangurire no gukurikirana imbuga nkoranyambaga zanyu kugira ngo babashe gufata amasomo yo kugira nabo biteze imbere Yego ni iki kigutera courage cyangwa se gituma udacika intege mu gushakisha mu buzima busanzwe ndetse no gushishikariza abandi unyine ukumva ko nabandi nabo bagira izo mbaraga zo gushakisha Ariete urakoze cyane ikintu kintera courage zo gushakisha mu byukuri ngewe nemera yuko umuntu wese ashobora gukira nta nubwo nemera ko umuntu yabaho uburyo mu buzima buri no mu busanzwe guza kuvuga ngo mfite umuryango mfite wenda imodoka ngendamo mfite inzu ngo bigarukira aho ngaho gusa so nizerera mu kintu cyo kuvuga ngo gukira biraharanirwa so ubwo rero mba numva ko byanze bikunze muri icyo gisata cyabe nabo bantu ngomba kubamo kubera yuko bisaba umurava rero wo kumenya kubyuka kare kuryama utinze gukora ibishoboka byose so nanyi ngendera muri iyo site imeze gutyo hanyuma kubijyanye wenda no gufasha abandi cyangwa se kumva ko nabandi byagenda gutyo mu byukuri iyo ndebye nko muri South Africa iyo umuntu agerageje kureba online haba makuru menshi buryo kubera iyo haso rero ntekereza yuko nko no mu Rwanda by'umwihariko donc ntambara y'amasasu yararangiye ubuturimwe mu ntambara yo kwiteza imbere kandi mbona bishoboka cyane kubwo umutekano dufite yuko business zabonetse zikaganirwaho n'abato bakazijyamo bagashyiramo ingufu bishoboka cyane yuko nubwo bukire bwagera kuri benshi okay urakoze cyane ngaho nawe mbaza okay Ariete wenda nange nagira icyo nkubaza mu byukuri abakobwa beza cyangwa se muri rusa okay abakobwa beza muri rusange hano muri Kigali biragaragara no ku social media menshi ko don bambara ibintu myenda ihenze life donc ukabona ari kuri standard yo hejuru ariko wajya in deep ugasanga ntabwo bemera guhasoringa kwa kuno umuntu yirwa abona nyine uburyo byasabye yuko ari we wirwanirira ubushakisha nyine kugita cyakoresheje ubwonko niki ese wowe ikintu kigupushinga ukumva yuko byahera muri wowe ukizamura ukigeza ku rundi rwego icyo kintu niki okay urakoze simbizi nyine niba warakoze niba wenda ari analize wabikozeho ibyo sibyo wenda okay ntabwo nta analize abantu batumva wenda nta analize zihambaye nabikozeho ariko okay hano hanze bavuga umukobwa mwiza muri rusange ugaragara ahubwo bwiza buranga nyine na hate donc ushinguye cyangwa iki biragoye cyane kubona yemera kuvunika ashakisha bishoboka byose yirwanaho okay iyo ni perception yanjye okay urakoze nge nyine ntago simbizi ntago ndi buje kuvuga ngo kuko niyo uvuze ngo abakobwa beza wenda beza bose nzi n'ikintu genderaho ariko kuvuga ngo bambara neza imyenda ihenze bagaragara nk'abantu bahenze of course ubwo nyine barahenze kandi niba ikintu gihenze hari ahantu nyine byanze gukuza amafaranga aba yabonetse kugira ngo kiboneke sinumva rero erega ntago kugira ngo umuntu abone amafaranga bisaba ngo yavunitse ntago barafite ingufu nyinshi aribo bafite amafaranga hari abantu bafite uburyo bashakamo amafaranga butandukanye nkuko naza nkavuga hano nkora wenda nshobora kubona amafaranga online umuntu avuga se umuntu mbona mu nzira wenda utabona mfite iduka cyangwa ngo abone hari ahantu nkora ashobora kuvuga ngo umukobwa arakwiye
nyine urumva ushaka kusanga yenda nawe ari nk'uko nguko ariko ku ruhande rwanjye nge nta bundi buryo wenda ndabona butandukanye cyane wenda bwo kubonamo amafaranga nk'uko mbyifuza ubwo nyine ubushobozi nabara cyangwa se uko ngaragara ni ubushobozi mfite kandi n'undi wese nkeka ko ari ubushobozi afite ko nta ntako wakompara ibintu biheza nyine atari ubushobozi ufite so nge rero igituma nshaka gukora nuko nta bundi buryo nyine mfite nabonamo ibyo nshaka kandi ndashaka ibintu byiza so ngomba kubikorera ya murakoze cyane iki kibazo ntihagire abantu bagifata ukundi kuntu ngo babikritike cyane oya hari ubwo umuntu agira akabazo k'amatsiko wenda kagashobora ku affect abantu bamwe n'icyo ariko nta kindi kibazo kirimo nagira ngo nshimire yago cyane by'umwihariko kuba donc yatanze uyu mwanya kugira ngo abantu bavuge kubijyanye nanone n'iterambere hari ibiganiro byinshi anyuzaho ariko kino gisata kuba yemeye yuko nacyo cyavugwaho nagira ngo mbimushimire by'umwihariko